Ibyo yakoraga. Kadogo, Kado, Kadogo! Karame mabuja, numvise umpamagaye. Ntabwo uba uri kumva ubundi kugenda navugira si umwana. Reba kare ukuntu wansanze ku gipangu ukanyurira ngo kajyago ngo kuba utakinguye ngo ndakwirukanisha. Erega biriya biba ari umujinya nyine, hari umuntu uba umbwiye nabi. Uzi hehe? Ahubwo ngiye kukarya amafaranga, nindangiza mfate gikukuru, mfate isukari, mfate n'umunyu, mbivanga. Igihe namutegerereje imvira kunyica, ariko mama. Iki giturutse he? Okay, ndabivuga, ndabivuga. Kado, nyereka. Wanyweye ayo maboko. Reba kare ukuntu wansanze ku gipangu ukanyurira ngo kajyago ngo kuba utakinguye ngo ndakwirukanisha. Erega biriya biba ari umujinya nyine, hari umuntu uba umbwiye nabi. Se mbuko, reka nkubaze, yapanya ni ibiki? Si Kado, sinjyabikwiye ntabwo. Nyine watinya, tuze tunaze harimo umuceri, inote. Ibyo biceri. Ntibabyumvishije. Ubuzima bwawe. Ntibabyumvishije. Inote, amafaranga afatika. Icyo bise uko utigeze ubona mu buzima bwawe. Kiwenda niko amafaranga menshi iki? Nyine nyine ngo yice ese mabuja ntabwo ari mama wawe none? Ariko ubu wagatera undi kuko ajya kumenyera ibyo kurya. None nanjye kugeza igihe. Jya wazamuriza undi. Miliyoni ndayemera, inote iyo ni inote ifatika, Miliyoni? Miliyoni ni amafaranga abandi bakubakamo n'ikibanza. Ukamubura se? Kurya. Asekaga wese amatwi wumva ibyo umuntu ari kuvuga. Baraguha miliyoni, sibyo ubivuga? Igihe namutegerereje imvira kunyica, ariko mama. Sha, mbe nicaye hano hepfo yaraza mwarimu, ariko nta mugore tugome tumusohore. Ego kwa mubukwe. Umuhungu ari wabanje kuryama. Ana byihoreye ese kuri ko nawe wari uri kwijujuta ngo n'ubu turi kwitonganya. Ubuzima bwanjye ubundi ni bwanyishe. Reba rero njyewe. Ujuru wakoze n'ibikora umunsi ngiye nzanira. Aho usabwe ukaba mu kazi w'abatayeri uva mu butare. Mwana, ntabwo byari byagahiye. Mane, usuje n'icyo bimwe. Ibintu bya Ayiye avuga ngo icyo nyine. Nsanze me. Amafaranga bajyanye. Oh, Kivugura ari. ah, ntabwo Wansatse amafaranga byanze. Ababarira, se ukaba ugiye kuri Amafaranga byanze mwana. Telefone kizoza twese. Tugiye tuvugisha. Ubu koko ntakeye naho ku buryo najya gufata na telefone ye. Amafaranga aho nari nyizeye ntayabuze. Mubajije ndamubwira nti nibura icupa dore rinshizemo kandi kumva icyaka kinyishe. Ntabwo mperuka inzoga mu gitondo, ngo yahaye ngo amafaranga ngo bayahahisha ngo nta yandi afite, kandi pansiyo bari buhe papa ejo yarayafashe. Wagenda ukagura ibigurube mu cyaro n'ibihene n'ibikwavu, uzi ukuntu wahita uba umukire, ntabwo wakongera kubaburiza amatungo. Ariko ibyo muvuga ni ibiki? Hari ubwo ruswa zigikora muri uru Rwanda koko? Tuza wumve wa kintu ese uyu uriya ni Iki? Uriya n'inyoni wabona ibifaranga, warangiza uzi ko wanashinga butike kandi ubundi wanyu neza. Izo za Rulindo na Cyangugu. Ese Rurindo wahita ugenda ukagafata ukabubutike, uzi uko banagira ngo Miliyoni imwe n'inote, miliyoni n'igice. Ebyiri urazemera. Kikoze ngiye kababwira, twumvikane yuko ari ukubika ibanga. Njye nkagenda nituriza ngakora akazi kanjye bagahamemba yanjye, yewe ngaceceka muri miliyoni 5. Eshatu. Nzaribika. Eshatu, eshatu. Oya, ngiye kuri miliyoni 5. Ibanga nzagenda no mu gifu cy'indumburo ngo pa no kujya muri wese nzajya ndanya nzasobanure mu byo naneye ndebe ko ibanga ritajemo. Nawe dukaba. Oya, ntabwo. Okay, narebe kamuze. Miliyoni 5 ubwo. Rero ubwo ngubwo ugiye kuba. Ugire vuba. Mama, ariko mana, ubu mugiye kumugubana. Ase wacecetse igikorwa amafaranga, ikihe kibazo? Kumana disiringaringaringara aragiye. Wenda se azakomeza amembe niba inama yayo kuba yayibuze azamemba amafaranga zanjye. Abantu bica umuceri ninkomeze kuwurya. None se ntabwo ari we uhaha, arahaha pe, ntabwo ari we utegeka guteka, iteka mwinshi witwa na miliyoni 5 zibyina. Okay, ibanga twumvikanye ko ndaribika, iba ndibike neza. Cyane. Ukabikomeza akazi kanjye, mwaba umuha mu mazi, mwaba umuha mu biryo, ikizima nuko ibiryo muzamurogera muzabyijyanire. Gusa nyine nawe uzabikora. Nzabibika miliyoni 5, ubwo ku mugoroba kuri konti yanjye bigere ku mugoroba mbere y'uko mubona. Uraza kubibwira se ko waza ndayakohereza? Wa ubwo akantu ko kuroga, ariko nanone buri Ase wacecetse, mbese ko umuntu yaguhaye amafaranga? Sawa, hari amafaranga ndabona se ntanabivuga ariko. Oya, ariko ngo ujye ubika ibanga, usaze kurarimira. Sawa, ndarimira, ariko ubwo ngubwo reka nkubwire. Mumugobanyisha. Sawa, genda komeza akazi. Mumwice. Yafashe pansiyo, ndabizi. Ukambwira ko ngewe imvura wanyagije mu cyapa wacika. None kada. Uragenda gute? Yesu, ko ndi kwikiza Yesu, uri kubona nkubizi akibaze aho mbyutse nkahita nongera nkakubitamo ibikweto nari nambaye, ibikweto bya Ngiye no none. kwa mutumba noneho nyibura akagucika. Ngo ni bya kimukwereka ngo bwa kadobo uyu munsi nabicatsemo hariya. Zose ugahorana na kadobo ah. Mbesanga ku muryango ntahita byanga. Ndakennye mwana, ubukene. Ugenda ukambara inkweto za kadobo. Usanga hari ibintu byahanze. Ubundi se uzajya aho yo gukira. Rero niba kare ako kare biriya bintu nzabishakira umwanya. Oya. Nari namubwiye. Oya, ntabwo umwanya ni uyu munsi. Oya. Ejo cyangwa Niba ari uyu munsi, niba ari ejo. Agomba gusohoka amazi. Hari igihe nari nagize nsanga mwe na sister wanjye bari gutungana. Kigoki. Ntabwo nari meze neza, nari ninywereye, niba ari akuze mu gitondo hariya. Ntabwo yabyanze kubera byizega ntabwo mana. Ese ubu nari kugenda. Niba mwajya ngo umuryango amutungo yasohoka isuka yageze aratabara aragenda none isuka urajya kugenda. Erega ibyo ndabyumva kandi nega ntabwo ari nanjye ubyanze rero, nanjye ndabishaka. Urabishaka? Ariko kuvuga Urabishaka? Urabishaka? Cyane. Yewe nimba ubishaka mushiki wawe umeme tuvugane. Bose. Nshaka mushiki wawe tuvugane. Sabe nuko ndi kubona uri kubyinjiramo cyane bro, wabigenze gake, ibintu bigoye mwana, biragoye. Ndagira ngo mbafashe kugira ngo twice isome icupa rye. Yego nibyo, akanyota karaje, ariko nanone kuba kubona abantu batatu bakura umugore n'umwana mu nzu. Ntabwo niko mushiki wawe ashatse. Ese ubu we ukeka yuko yaba atabirimo, nawe yaba abirimo pe, nubwo nigeze mbimuganirizaho, nawe yaba abirimo pe. Tayari rero ni uko. Kubona rero uvuga ngo urapfa guhurutura, erega biriya bintu. Bakugira imigenzo, umva, iyo tuzajya dutanguriye tuzagera. Rero se nyine si byo mubwiye. Wawe wenda inzoga tube tuziritse nini, ariko undi asohoke ujye gusura mushiki wawe washatse, tubimwumvishe, nabyanga mushiki wawe uriya muto hariho ikigo tumvishe. Ntaribi ibyo tuzabikora kabisa, tugomba kumwumvisha, tugomba kumwumvisha kabisa, ariko nubwo tugomba kumwumvisha ndacyasha. Na urimo amazi cyane. Ubwo mpaye iyihe gahunda? Wayi gahunda yuko uzamura Urabona kugira bigiye ngo ubwo turabijya ejo. Ntabwo yatubwira ngo mushiki wawe mwavuganye, maze nkagura umwanzuro ufata tubyanga. Sawa, ako kantu niko k'akanama tugomba gukoraho we. Bana bavuye mu rugo n'igitotsi kidashize. Ariko nanjye urabona imbeho yanjye gashingiye kuko ushaka gapira, ariko nakambara ikote. Jya kwambara ikote. Genda. None ko nta cupa akunda agurisha? Mwashagenda mwana nese. Ariko ndakinkoze nyine. Ntabwo kukigukora umva mwana, igende, genda. Ntakundi. Ubwo naha mu gitondo ako nimugoroba ninza kubona amafaranga turavuganira ku kabari. Narebe kabisa. Benura rero nuko niko kubona bari kubyirukankamo cyane, agomba avemo hasi hejuru pe, avemo pe. Hanyuma mwana ni ukujyamo gakeya nkizigamira ubwenge, ibyo bintu ntabwo byavamo kugeze uwo imitungo pe igiye kujya mbura n'ay'icupa. Ibintu bigiye kugora, ibintu bigiye ariko iki kintu kigomba kwiga. Kariya gakobwa kari kubona umubuzi we, ahubwo ngiye kukarya amafaranga nindangiza mfate igikukuru, mfate isukari, mfate n'umunyu, mbivange, maze ubundi ayanjye.